Reka nongere basuze cyane kandi mbifurize ibihe byiza mwese mukomeje kudukurikira bakomeje gukurikira ibiganiro bitandukanye byo kuri Host TV Show. Nkuko mubimenyereye rero mu biganiro byacu bitandukanye tugenda tuganira n'abantu b'ingeri zose batandukanye baba bigeze guca kuri channel yacu abashyashya mwese tugenda tubivangavanga. Mbaye ikaze rero mu kiganiro cyacu uyu munsi muraza kuza kubona umuntu turi buze kuza kuba turi kumwe ndabizi neza ko muri bubikunde ndabizi ko muri buryoherwe kuko ibintu tujye kuganira ni ibintu dukenera turi abantu benshi kandi ndibaza yuko biri buze kuza kutumerera neza nkuko twese tubyifuza. Mbaye ikaze rero muri iki kiganiro kandi mukomeze mwibuke gukanda like, subscribe, share kugira ngo ibiganiro byacu bibashe kugera ku bantu benshi batandukanye. Ndashimira cyane abantu mwese mukomeje kubikora. Mbaye rero nikaze mu biganiro byacu byo kuri uyu munsi. Ikaze reka mbere kumutumirwa tujye kuganira kuri uyu munsi. Mwari busanzwe mumumenyereye kuri ino chaîne ntabwo ari ubwa mbere ajeho. Sawa. Muraho. Ni bamuraho kwa Rose TV show. Sauda mwari w'umukumbuye. Ntabwo munkumbuye. Bankumbuye gute ko bategeza aho ibwami ko. Nge narimba kumbuye cyane ariko narababuze. Nawe uri umuntu reklama ngo basi ngaruke. Harimo abantu Hari abantu babajije mbivuge. Hari umuntu uzi kwandika muri comment ntabwo ngo se ngo umuntu arashyira umukobwa ngo niko ndebe ngo igende gute na gute simbizi ibintu mwe nibutse kuyange nayibagiwe nibagiwe impe ibintu bibahora mbabarire nayibagiwe nari mfite pressure nari mfite byinshi cyane ndimo kwirukanka ariko barabizi ko n'umuntu ni kimenyetso iba yaranishushanyije nuko yabakuramo bite se sawa makuru yawe makuru yawe umeze neza nari ngukumbuye nanjye nari ngukumbuye nuko rusko maze iminsi myinshi tuvugere rimwe cyangwa tugomba kugisha n'uwanjye nabo kwa Host TV show mwari muri aho iminsi myinshi twaraburanye sha twaraburanye ariko ndabakurikira ndabakurikira cyane ibyo byo nabihamye ibyo byo nabihamya n'umuntu wabihakana yaza kuza kutubwira uko atabibonye so none se uhugiye mu byi muri iyi minsi twarakubuze mu bintu byinshi cyane twaraburanye mugiye mu tuntu twinshi dutandukanye ariko turyoherwa gataho nubwo mbona wanyemye n'ubundi barize ko kuri kumwe wenyine ngenda konje pe sabuda rero ngo ni umusore ngenda ashyushye nta bukonje buri aha ngaha ntabwo oya ntabwo mfite ndashyushye gusa kubera ko nambaye ibintu bishyuhije okay sawa hanyuma warumbaje ibyo mpugiye muri iyi minsi mpugiye mu bintu byinshi ubuzima busanzwe bwa buri munsi ariko hari n'utuntu nabazaniye nyine abamama abakobwa wo kuri Host TV show utuntu dutandukanye bifuza mu buzima bwa buri munsi abajya babura aho babikura inaha amavuta meza makeup nyine muri rusange amavuta originari uvuze icyo reka mbabwire Sauda avuze ibintu by'amavuta ndahita nyabereka mu kanya amavuta yanjye muri kanya azana nyabereke urabereka mu kanya amavuta yanjye Sauda amavuta yampaye ofite turi muri lockdown muri ya minsi bari baradufungiranye naguze hari amavuta nisigaga noneho arashira ngura yandi ariko nguze yari pirate pe urabona uko nguko nsa urabyibuka ko nawe wari warabaye wari warirabe pe nyine n'abari warirabe kandi mu byukuri ntabwo nsanzwe nyine ariko nsa ariko rwose ndagushimira Sauda wanjye warakoze Sauda yarantabaye yampaye amavuta meza atuma umubiri wanjye mu byukuri watangiye kongera kugaruka ndagushimira urumva ikibazo kibaho kenshi tuba dufite amavuta dusanzwe twisiga ariko kumenya ngo ni originari cyangwa ni pirate biragorana kenshi na kenshi bisaba rero ngo uyagurire ku muntu wizeye neza nyine aha yakura ibyo nk'ibyo ngibyo urumva rero njyewe simvuze ngo munyizere cyane ijana ku ijana kuko hari ushobora kutubwira ngo turabyizezwa n'iki ariko ni munyizere kuko ngenda yizanira oya njyewe kandi uri umuhamya ngenda umuhamya kubera yuko ntabwo ari pirate oya kwanza reka ngiye nyazane yazane uyabereke bareba yari nandi mo kubabwira rero ukuntu amavuta Sauda yampaye ariyo yampinduye n'undi nisigaga idoriye twa gutya
ni karoti ya professeur Françoise Bédou. Ego ubundi nisigaga nubundi ayangaya ariko ari puissance noneho ayo ngayo bampaye rero yari pirate yari pirate pe n'ukuri ku buryo buri muntu wese yabibonaga yesa bibona ntago wabuye aya mbere we waguze wayaguriye hariya nyine naguze ahanse ugura andi naha utizeye neza aho yavuye neza none naguhindurira uruhu yego aya rero aya ngiye nyivanira iriya nyine iyo hafa nyavana mu France. Okay. Niyo mpavu rero. Murabibona ariko namwe tuvugisha ukuri kama ya mumbiri wanjye yaragarutse. Sibyo se? Ntabwo kimeze ngo komi. Murabona ko po kama ya mpya po yanjye nasa neza, po ya Saudi rasa neza. Naya ngaya rero. Naya maquillage, parfum. Ufite nibindi bintu byinshi mbese? Yego mfite ibindi ama parfum, ama herena, ni byinshi. Ushobora kwitwereka? Nta kibazo. Okay. Njyewe niyo nisiga. Agatuma uruhu rwanjye ruba rwiza na parfum nayo yarayimpaye ndaza kuza nza kwibereka nta kibazo yampaye parfum maraye muri iyi minsi niyo ndi kwisiga niyo ni Sauda yimpaye reka niyo nyibereke yitwa La Vie Belle abenshi ngira ngo barayizi abenshi barayizi ariko niyo mpaye utagira ngo wenda ndimo no kubatuburira mu abantu yikuyemo nayisiga kuko nayikoresheje nagiye kuyisiga ngo bataza kugira ngo ndi kubatuburira ndi kugira ngo mbahe ibintu nyine bifite gutanga umugabo gutanga umugabo batagira ngo ni ibintu byo kubeshya beshya sawa merci beaucoup warakoze kunyatsa ubu meze neza rwose ngaheka Sauda utubwiye ko ufite n'ibindi bintu byinshi ushobora kubitwereka na by'abantu bakabibona kugira ngo wamugane n'abandi bantu babifuza kwisiga amavuta nk'ayo dukoresha n'ibindi bikoresho reka byo mu rugo bisanzwe muri chambre mu gikoni hari utuntu tuba dukenera nko mu gikoni cyane cyane tukadushaka inaha tukatubura cyangwa muri chambre utunene kudufanteza utamenye utwariko aba mama benshi barabikunda ariko kugira ngo uzabibone biba bigoranye biragoranye kubera ko sinabikubwiye narabikubwiye Sauda narayimubwiye hari utuntu nashakaga two mu gikoni ariko naradushatse ahantu hose ndatubura naratumutumye hari n'utwo wanzaniye hari n'utwo nakuzaniye natwo turaza kutubereka dufasha mu gikoni ibyo muri chambre n'ibintu byinshi reka tugende tubereke mwirebere namwe okay murabona rero nkuko twari tumaze kubabwira yuko twagiye tujye kwereka bimwe mu bikoresho bitandukanye umuntu ashobora kwifashisha abika utuntu tumwe na tumwe two mu rugo tugeze mu cyumba Sauda agiye kutwereka noneho bimwe mu bikoresho atubwiye dufitiye bidapfa kuboneka inaha agenda tuzanira Sauda ngo twereke ibyo bikoresho ufite umuntu ashobora kwereka mu tuntu dutandukanye nkuko aka ni akabuwate nyine ni akabogisi gasanzwe nko ku bantu bafite abana ubikamo ibintu bitandukanye kaba kameze kukabona neza ni akabuwate gasanzwe ubikamo ibintu bitandukanye ariko nkanjye kuko mfite umubebe mbikamo ahanshyiramo amabavete izi ni bavete ze kugira ngo neza itandagara ahantu hose urabona tuba ari utuntu twinshi utafite ahantu dushyira hamwe rero usanga kamwe katakaye byandagaye biteje umwanda nkashyiramo amabavete mfite akanshyiramo amasokisi ya bebe hanyuma nkashyiramo utuntu twinshi tw'umwana kuko tuba ari utubuwate twinshi kandi utuntu tw'umwana tuba ari uducogocogo bisaba ko nshyira mu kintu kimwe hanyuma njye umwana wanjye ni umuhungu akinisha amamodoka cyane urabona utuntu nk'utu ngutu turajagara muri saro ugasanga mu gikoni ahantu hose turahuzuye bisaba ko rero ndushyira mu kintu kimwe noneho nkagumisha muri chambre nyine akaba ariho akinira hano ntandukanye ibikinisho bye bitewe nibyo akunda cyane kuko akunda gukinisha imodoka nzikira muri aka ngaka nkaterekamo noneho barabizi iyo aje nyine aje gukina abazi icyo ahita ahitiraho bitewe nibyo akunda aha naho ugashyiramo nyine ibindi bikinisho izi ni za blocks baraziza aba mama abana bakunda gukinisha nkashyiramo ibikinisho bye byose kugira ngo bitandagara rwose nyine ubundi hanyuma ikindi ushobora kudukoresha
urabona amavuta ya bebe nkanga harimo amapampers nshyiramo amapampers nyakura mu bishashi nkaterekamo hariya kugira ngo nyine urane ari igishashi kiba ntago bisona neza yego nyakuramo nkaterekamo ahangaha n'ahangaha ushatse washyiramo imyenda ushatse biterwa no kubishaka akiri umwana urabona twa dupeti bato abantu bambara twa dupira niho natubikaga kuko tuba ari duto cyane kutuzinga iyo tuzinze ukadushyira mu kabati turasambagurika byoroshye uratuzinga rero ukadushyiramo nk'uko washyizemo aya mabavete mbese utwo tuntu uradufite uwo dushaka tubona ni sayizi zitandukanye hari imizi hari minini kuri zo bigiye bitandukanye harimo akomfite nawe uzabereka ko ufite nanjye ko mfite nzakamama nyine bakabereka kabisa twinshi mu ishyamba garderobe zabo uzakabereka uzakabereka rwose urumva nyine ku bantu bafite abana ntabwo ari imwe gusa mudukeneye ariko cyane cyane kuko utuntu tw'abana turabura byoroshye udusogisi ugasanga kamwe kabuze utubavete sinzi no kubashaka kubikamo n'ibindi bintu bitandukanye n'ibindi nibyo ngibyo nzanabereka wowe nibyo uzabereka utwo mfite na twese baduha tumpaye yaratumpaye ni twiza cyane ku munsi nzatubereka imyenda y'imbere biroroshye nyine kubishyiramo ku buryo bitazateza akavuyo mu kabati kawe yego dufite ibisubizo mbafite ibisubizo dukomeze mereke n'ibindi ushobora umaze kutwereka tumwe mu dukoresho noneho umuntu ashobora gukoresha urimo kubika utuntu tumwe na tumwe mu rugo noneho rero kandi hari n'ibindi ibi byo ibyangabyo rero ni ibijyanye na kosmetike cyane cyane amavuta nyine yandi twaberetse andi atandukanye gliserine zazo isabune iyi ni isabune y'amavuta ya rose yisiga n'iyindi hari udukreme amavuta nyine agira pakeji nyine aba arimo isabune kreme serumu n'isabune nayivuze na gliserine urumva aba ari pakeji nini byose turabigira ino ni sampo ndi kubereka ubishaka nyine turamubwira uko yazabibona yego hari n'amavuta y'abana murayabona za oyili zazo mfitemo n'amaparufe atandukanye iyi ngiyi abantu benshi bahitiranye n'urukweto ariko ni parufe ihumura neza ifite na yego na pake umuntu ushaka gutanga nka gifuti urabona shanaka gifuti keza pe ziriyenza cyane ndi kumva mfite ubwoba bwo gushaka kuyiga ntabwo imeneka ahubwo iragoye fasha uwifungura njye mbereka ibindi mfite n'izindi nazo ziri ntabwo ari urukweto ni parufe wawu ni parufe urabona wawu karasa neza karahumura karahumura neza kandi yitwa sitileto ruje wawu yego isa nziza pe njye ndi gukunda na paketi n'ukuntu paketi n'ukuntu kubizera no kugafata ubwandu turabyoshye no kugashyira muri shambure nyine kuri ruze yawe ukabona birasa neza biraryoshye ngiyo yigize hatari cyane mu gihe ukiri kuyifungura ndabereka n'ibindi aha hitamo n'amaherena amaherena atandukanye urabona aba ari amagaranti ntabwo nyine ntabwo ari yayandi apfa gucura urayabona n'utugaranti twiza amalipusitike amalipusitiki amwe mu mate abantu bakunda cyane gufata urabona zimwe zifata bashaka gutanga amagifuti karibu ni karibu rwose amaherena harimo menshi kandi umuntu aba atanze kamwe mu gifuti nziza yego uba utanze gifuti igaragara pe atari ukumuhereza ibintu bya piranha ni ukuri abantu mutanga ibintu bitari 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 b
nyine nta cyo kintu ubuhaye umuntu nta kintu cyangwa kiri umumarira yapa yacu Rose yabashe kwifunguye dore ni urana ukuntu gasa neza shaka rasa neza twa nagataka gusa noneho rouge ni couleur abadamu benshi bakunda shaka gusa iryoshye na pakeje neza atukumbuye mamura turakesha tubiheri abadukoresha baratuzi pe turakora sha turakora aha ikindi kiri hano ikindi n'udusahani twabana abantu bafite ababebe nabwiye ko ntigeze mbibagirwa nakasahane akabol agakombe habarimo fourchette ni kurera ziba zisa sorry kurera ziba zisa nuko nyine bitandukanye gutya ko harimo fourchette coton na kayiko abari package imwe ikomeye ah ok kuko ari bitandukanye ariko nyine bari kurera urabona nko kongo kino pink ni package imwe akajya na kombe kako ok ndumva ari ibyo n'ibindi ni byinshi ntabwo sinabivuga keretse ababishaka bazajya bareba turabwira bazajya babirebera kuko ntabwo nahababwira yego nabahana imero yanjye noneho abafite Instagram page dore ni gutya yitwa inshungu glamour shungu glamour ku Instagram bakayifollowinga bakajya bareba ibyo nshyiraho kuko ndaupdatinga nyine ibyo nzanye byose ntabwo mpora nzana ibintu bimwe ibyo nzanye ndaupdatinga nkashyiraho noneho nimero yanjye iyo nkoresha nyine mu kazi ni 0728 20 46 59 55 0728 20 46 59 55 hari n'utundi duparfe hari utundi duparfe dutoya tumwe bagendana mu isakoshi tw'utuminiature niko batwita tuba turimo amoko menshi none yandi yahoze na fiyebere yego yagatoye gatoye udafite ubushobozi bwo kugura inini ko gatoye hari ukuntu iba yihagaze ugura kano gatoya turahumura cyane pe kandi tumugendana mu isakoshi ine tutavuna tutagize iki tuba turimo amoko atandukanye izi parfe zose nini nyine tubona za lavebe za ki za coco chanel zose tuba turimo ino nitwa libre ok utu ni udusampo ni udusampo ufite abantu baje bakenera muri rusange tugiye tumeze nk'aho tudasanzwe tubona cyane na yego byatugora mama Sauda none se umaze kutwereka utuntu twinshi cyane dutandukanye tw'abagore ariko se abakiriya bawe ni abagore gusa ari abagore gusa kuko abagabo nabo ntabwo twabibagiwe mfitemo amadeodora aya nivea barazizi cyane bazikoresha parfum polo bleu mbona nayo igira abakiriya benshi izi zose ni parfum z'abagabo kandi n'amadeodora y'abagabo na hari bya bindi after shave bashyiraho bamaze kogosha byose birahari yego hari n'akandi aka ni agaparfum ko mu nzu ku bantu bakunda inzu zihumura ni agaparufe ko mu nzu karahumura cyane baza arakazi ushyira mu nzu ine ukirirwa umunsi wose hahumura mu nzu muri shampure dushe uburyo umuntu yakwinjira mu nzu agahita avuga ati karahumura pe ni agaparufe ko mu nzu urumva ni ibintu bitandukanye ntiwabivuga ngo uzabyangize yego maze icyo basabwa ni ukujya hahandi bajye kuri Instagram cyangwa se muze kuza guhamagara Sauda yabahaye nimero ze turaza no kuza kuzishyira ariko hasi ku kiganiro ku buryo zishaka zagiye tazibona
Voilà. Urajya kuri Instagram following shugramo kuko urumva niho mbipostinga byinshi nyine mbishyiraho kuko ushobora gusanga yandi uyu munsi nazanye amavuta ejo nzazana iki ejo nzazana iki ntabwo ari ibintu bihora biri stable nyine ngo uvuge ngo buri gihe nzana ibi rero kugira ngo uzajye ubibona follow inshungu clamo n'akanimero mwakumvise ugize icyo wifuza ukaba wambaza hanyuma ikintu gisigaye ni kimwe kuri baba mama nababwiye cyo mu gikoni ni twa tuntu bita zip bag abenshi baratuzi ni twa dusashi tubikamo imboga imbuto ushyiramo ibintu byinshi bitandukanye n'ama snacks ushaka gushyiramo nka snacks z'umwana ugiye ku ishuri utubiswi utuntu nk'utwo ngutwo natwo natubereka ubushize baberetse utubuwate bashyira muri frigo kubatabasha kutubona cyangwa ko utubuwate dutwara umwanya munini muri frigo buriya ushobora gukoresha n'utwo dusashe zip bag nazibereka njye nazo n'abaziguze mu minsi iri imbere uzabereka uko ubikoresha hanyuma uko nabwiraga ku gikoni natungaga kitwa zip bag njye niko nzi ko kitwa ubwo hari undi ufite uburyo bwe babyita mu rurimi ashaka njyewe gutyo niko mbizi ni uku kaba kameze noneho karimo udusashi dutandukanye kamwe ni litiro ebyiri n'igice akandi ni litiro imwe n'igice urumva nta gushyiramo ibintu bingana hanyuma uko akubwiyeho dore niko kameze niko kameze ugashyiramo ibintu byawe ushaka ushyiramo imboga ushyiramo imbuto ushyiramo ibyo ushaka byose reka nshyiremo imbuto mbereke murabibona ko namaze gushyiramo imbuto nshyizemo ibinyomoro noneho iyo ushyizemo ibintu urafunga nyine gutya ukadufatanya byambi ku buryo ntaho bifungukira pe ugafunga neza bigafatana ukabika bimeze neza wala niba ubyumva ko twafunga nyine uri kubyumva ko tuvugamo ntabwo byameneka ntabwo byameneka byameneka biba byafashe neza oke tukabika nibyo nizere yuko abantu bari badukurikiye nta kintu bazakubura na sawo mbese twa tuntu nibyo ushobora kuba hari nk'ikintu wifuza waba uzi inahawe kumva uranyandikira cyangwa ukanyandikira kuri whatsapp cyangwa kuri instagram ukanyereka ukambwira ikintu ndagishaka wazakinzanira biroroshye nabyo nabikora rwose abakunzi ba host tv show ndibaza yuko mwabyumvise ikintu cyose muzakenera cya kindi ujye ureba kuri interineti ukavuga ngo iki kintu mana yanjye ndagishaka uzajya uhita uhamagara Sauda kuri whatsapp no kuri instagram washobora no kuguhamagara yego nabyo nta kibazo oke mwakoze cyane kubana natwe mukomeze kugira ibihe byiza bye bye